Mbega amagambo aryoshye, mbega Ikinyarwanda gitomoye, mbega amagambo ajimije! Iki ni igisigo cyangwa umuvugo Rugamba Sipiriyani yahimbiye umukobwa w'ikizungerezi wari waramutwaye umutima, maze akahimbira uwo yakundaga, akayamutamiriza, maze nawe akava mu bye ati: "Dore umuhungu wanyuze umutima." Aya magambo nawe wari uyazi? Uyu muvugo wigeze uwumvaho? Ni umuvugo witwa "Nugururiye Inyange", umuvugo wahimbwe n'umusizi Rugamba Sipiriyani, maze akawutura umukobwa w'ikizungerezi wari waramutwaye uruhu n'uruhande. Harimo amagambo asize umunyu, dore imitoma, dore Ikinyarwanda kijimije, ureke bimwe by'abo. Ndaje ngo nkubagezeho uyu munsi, ntimucikwe na Dorotia, Dorotia, Dorotia mwagala, Dorotia my dear, Dorotia fiirawo. Mumwewale nkya kuyumba, mumuleke Dorotia, abalala bonna banema omukwano gye. Mbahaye ikaze nanone kuri wa muyoboro mukunda muri benshi. Uyu munsi ndaje ngo mbagezeho umuvugo witwa ngo "Nugururiye Inyange". Uyu ni umuvugo wahimbwe na Rugamba Sipiriyani, maze awutura umukobwa yakundaga. Muzi ukuntu uryoshye? Urimo amagambo meza amwe aryohera abakuru n'abatoya, kuko harimo imitoma yatakaga uwo mukobwa Rugamba Sipiriyani yakundaga. Okuzama dolo, Dorotia mwagala, small slender dolo, Dorotia muviirako, maso glory dolo, wamankwa. "Nugururiye Inyange". Ngaho namwe nimutege amatwi mwumve ukuntu uryoshye. Usa n'inyange aza kunsura, yaje wese yisukuye, urusogo rw'umuteto w'ubutoya rukimutemba amatama yombi uko atambutse agatengerana. Yanze ya manywa rwahangu ngo ejo uruhayi rw'iryo zuba rutamuziga urutagahwera, dore ko ari agati kagitoha imirasi ihungira kagahonga. Narategereje sha uwo mutaga, ntabwo nateshutse na gatoya, umutima uterekeye iribori. Ni ikirenga wazaramba, ntiwarambirwa kumureba, n'iyo urengeje icyumweru uba ukimurangamiye umurata. My mama my. Ubwo agira ibyuza by'ubudatuza, bikaba ibyuzuzo by'uburanga yamwihangiye yamuhaye. Jye nararebaga ndunguruka, nkamuririmba nkarindagira mu nzu hose, boshye uzonzwe n'inzozi nyinshi z'urujijisho. Yenze kwijima gato, ndeba umunsi ukondakonda ukuba kibera imwe uyegeranya imirase mu ijuru ry'umujijima, igasurusumba isomye amahembe. Yoga mu nzu ihagira inyanja, nayo ngo isanganiye iyo nyange, yatambuka ateraguza agana aho nereye mutegereje. Agikoze intambwe mu muryango, umutima utangira kuvumera nk'uvugutira umurya w'inanga. Inama twembi turayihuza, njya kumusanga ntigira abana, ati: "Ngira abawe turere twembi." Ineza itashye umutima wanjye utera weruye uti: "Ndashimye." Dushira icyuza bishyira kera, tuvuga icyarimwe ko bukeye, nubwo umunsi uzira ikemange wakenderaga tuwureba. Imirase y'imirenganazuba ubwo imwitekaho ku ruhanga, Imana yunamuye nk'uruhamu, imaze kumwuzuraho uruhande, iti: "Cyo mutereze ku ruhimbi witse imivugo imuhimbaye." Njya kumuhimba ndamuharamba, muharira iminwe ndayimuharaga, nterurira umutwe ndera igituza, nshutsa ibyano ngarura mu nda, ntemba ku matako n'imirundi ngwa ku kirenge nkimuririmba. Umurerwa asanze atagira ikirenga, ahubwo abengerana nk'ikirezi, n'izina nkwise ni ikirenga. Babyeyi banjye. Twararambanye mu ruhando, tugumya kwiharira urwo ruhuge, rwa ruhuri rw'indeberezi turaruheza ruguma hirya, umutima utera nk'utakiriho kuko watururutswe ugatuza. Tumaze kwitsa ikiganiro, ijosi arigondana umugwi mwiza, ringwa ku rutugu ntikagwire. Urumwari. Yanshize umutima ku gituza sinishanya ndora icyo gitego, sanga amaso ateretse inkesha akina ibinyonga by'urunyenyeri. Maze gushima iyo shara yanjye ntiseka ndebe uko undenze umucyo, maze ducyahe ijoro nyamwinshi turyifubitse umunezero. Nibohera. Umubiri wose wiyongera ishya, rwa ruhanga rw'uruhehemure rugumya kogeza urwo ruhanika. Ike. Umusatsi uyumbuje nk'umusereko uva mu ruhanga uhunda ibitu. Kiberina useke munani. Agize ngo atange ntireka utembe. Naho ubwo rya josi ry'umutarati uko yariteretse ngo ngandangamira, agasa na ya nkuba ya rusine ikoreye ishaka kuvuna samba. Kiberina. Njya kumusezeraho musekera, ansubiza asanga urwo rwererane, dusa n'abibagiwe iby'ijambo ngo kujijuka ni ugutuza, si ugutondekanya amahomvu, si ugucika uruhondogoro. Burya guceceka si ubucucu, ni ugucengerwa n'ibyo uzi maze ugacira imbere ugatuza. Njya kumusezeraho musekera, ansubiza asanga urwo rwererane, dusa n'abibagiwe iby'ijambo ngo kujijuka ni ugutuza, si ugutondekanya amahomvu, si ugucika uruhondogo. Burya guceceka si ubucucu, ni ugucengerwa n'ibyo uzi maze ugacira imbere ugatuza, ugatana usanga irikuri mu nda kubikura ubuhoro bwawe. Naramubwiye nti curika ingohe ngo ngazicurure, ntizane ibyano ndore ibyiza byagusabye. Ati ijuru ryanjye ijoro ni ryinshi, ntireka ryire rishyire kera, ndabona ryose ryizihiye ishya. Uwarisibiza na gatanu ntabwo naganya amanywa cyane, kandi mbikiriye inyenyeri isumbya izuba kwaka inzora. Yarahagurutse arinanura, inyeri zicika inyinya, aracira ati mvumye uzajya kuvuga nabi. Agarutse hirya atega nk'inyambo, ntumenya inyange ibyina umutaho, sinamutinza mugwa mu byano, tumara umwanya muvunye ihobe, ingohe zireka indoro irahonga, ijosi aragondeka ati uragwire. Uyu rero ni umuvugo wahimbwe na Rugamba Sipiriyani, awutura umukobwa yakundaga rwose. Umwumvishe ko urimo imitoma, amagambo meza, ikinyarwanda cyiza kitajenjetse nka kimwe cy'ubu. Yari yogeje. Nanjye ngo mwiyumvire ukuntu Rugamba Sipiriyani yari azi guhimba. Ndabakunda we. Iza ku ruhimbi yari ihari yewe kibe.